ni by'umunezero cyane bene data kongera gufata uyu mwanya tugahura tugasenga tukaganira ku ijambo ry'Imana. Ibyo biranezeza kandi biranshimisha, kandi namwe nizera ko ari uko mwese. Niyo mpamvu mbakiriye hano kuri iki kiganiro cyacu cyo gufatanya ijambo ry'ubugingo. Impamvu nigita ijambo ry'ubugingo nuko Bibiliya ari ijambo ry'ubugingo. Iyo usomye Bibiliya yera ugasoma ijambo ry'Imana buri munsi, uba wakiriye ibyo kurya by'ubugingo. Ijambo ry'ubugingo rero ni iryo nyine, ni ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kureba ijambo ry'ubugingo mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 6, duhere ku murongo wa 25. Reka tuwurebeho turebe icyo bitubwira, icyo ijambo ry'Imana dushaka kutwigisha umunsi wa none. Ahangaha ijambo ry'Imana rishaka kutwigisha ko tutagomba kwiganyira, ngo twiganyire twibaze ngo ejo tuzarya iki, ngo ejo tuzambara iki, ngo ejo se bizagenda gute, amasaziro yanjye ni ayahe, ese ko ndi imfubyi nzakuraho minerivare, ko ndi umwana mutoya ntishoboye, bizagenda gute? Ariko hano ijambo ry'Imana rifite igisubizo kuri we mwene data. Riravuga riti ntukiganyire, ahubwo ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose uzabyongererwa. Ayo magambo tuyasanga n'ubundi hano mu butumwa bwa Matayo ibice 6 ku murongo wa 33. Haravuga ngo ahubwo banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Bene data, iri ni ijambo ryumvikana, Imana yabivuze, reka tubikurikize. Wowe mfubyi, wowe udafite shinge na rugero, wowe mukene ariko uzi Yesu, komeza ushaka ubwami bw'Imana, ushaka gukiranuka kw'Imana, ibindi byose bizaza. Natwe ntitwabivukanye, abafite iby'isi hano bafite icyo kurya, bafite akazi, ntibabivukanye. Imana niyo itanga umugisha. Wikwiheba, wikwibaza byinshi rero ku bantu, wikwirenganya, ahubwo shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi uzabyongererwa mwene data. Hari abadamu bafite ibibazo, hari abadamu bapfakaye, hari abadamu batawe n'abagabo, hari abadamu bafite ingorane, hari abagabo bakennye nabo babuze abafasha babo, hari abatagira abana, hari n'abatarigize bashaka. Ariko ndakubwira ngo mu bibazo ufite ibyo ari byo byose hano ku isi, wawe unafite umuryango, hari igihe ufite n'ibibazo biruta ibyabo ngabo mvuze, ariko icyo ufite cyose, ukene ufite ubwo ari bwo bwose, iri ni ijambo rije kugufasha, rigukomeza ngo shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo ibintu byose bizaza. Reka dusenge. Mana Data, turagushimye kubw'ijambo ryawe udufashishije, n'ibyo kurya by'ubuzima. Dufashe tubashe kubanza gushaka ubwami bwawe, gukiranuka kwawe. Kumenya Yesu niko kuba dufite byose, ibyo byose tuba tubifite. Ndagusabye Mana kugira ngo ufashe buri wese yakire Yesu, amenye Yesu nk'umwami we, kandi amwimuke, kandi amufashe gukiranuka umunsi ku wundi, ijambo ku ijambo, buri kintu cyose avuze kiba ari cyo gukiranuka. Urakoze Mana kubyumvise, byose mbisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen. Bene data, twari kumwe basaba umugisha, kandi ndasenga ngo Imana ikomeze ibagirire neza, uko buri munsi dusenga dusoma ijambo ry'ubugingo, aba ariko dusaba Imana kudufasha gukiranuka, kuko umukiranutsi w'Imana azarekwa. Turi mu isi turandura, tubeshwaho no kwihana buri munsi, tubeshwaho no kwatura buri munsi, no koga mu maraso ya Yesu Kristo buri munsi, kandi ibyo birashoboka. Abataramenya Yesu nabo bakira agakiza. Imana ikomeze kugirire neza. Tuzakomeza ubutaha. Mwari kumwe na Jose. Imana ibahe umugisha.